ngewe ibintu byose Imana yansezeranije bizansanga mu nzira ngenda, simfite impamvu yo guhagarara, kuko icyo Imana yakoze mu buzima bwanjye imbabarira ibyaha kirahagije, nubwo itagerekaho ikindi kintu numva nyuzwe. Ndi umunyabyaha yababariwe kandi mfite ibyiringiro by'ubugingo buhoraho, nta kindi kigeretseho. Ibindi azampa ni inyongera, ni impamba yo mu nzira. Ntabwo nzabipfa nawe, Umwami arankunda. Haleluya. Abantu b'Imana bararindwa. Abantu bakorera Imana neza, Imana irabarinda. Ntuzamwigabize, ntuzamugambanire, ntuzamuhagurukire, Imana yaguhagurukira. Ntuzanamuvuge nabi, ntuzanamutunga urutoki. Nubona yagize n'intege nke, uzarebe hirya wikomereze, ushaka upfukama umusengere, Imana izabiguhera umugisha. Ariko ntuzahagurukire uwasizwe, umuntu Imana irinda nk'imbone y'ijisho. Amen. Iyo umuntu akorera Imana neza, Imana iramurinda. Umurimo w'Imana ntuvuna, havuna imigereka. Hari ibintu byinshi twageretseho, ngo umuntu agusuye ngo ntiwamuha amazi. Nose ko ariyo ufite wamuzimaniye amazi, akayasabira umugisha, hanyuma ejo ikazaguha n'ifunguro. Nutabuho kwizegwa ku mazi yaguhaye, ntabwo izaguha ibirenze ibyo. Umurimo w'Imana ntuvuna, havuna imigereka. Hari igihe tugerekaho ubwibone, tukagerekaho inaringe, tukagerekaho umuco, tukagerekaho ibyo bintu bikagenda bituremereye. Niyo mpamvu nababwiye ngo abantu benshi hari ubwo babaho basa nkaho baremerewe n'ibyitwa umurimo w'Imana, kandi atari ko Imana yabishakaga. Hari igihe abantu bajya basenga, rimwe na rimwe nkumva ngiye guseka. Umuntu akavuga ngo Mana, ngwira ijoro ngiye kuryama, umanura ingabo zose zo mu ijuru zirare zindinze. N'irondo rirahagije, utageretseho ingabo zo mu ijuru zose. Murabizi, niba muzi ukuntu barinda abantu, barinda umuntu bakurikije urwego rw'amabanga abitse, n'icyo amariye igihugu, n'ubwengazi, n'imbaraga afite. Uburinzi bukurikirana bitewe n'uwo muntu uko ameze. Ku kagari daso zirahagije. Iyo bizamutse ku murenge nabwo bishobora kuba ari hafi aho, bariyongera. Iyo bizamutse haruguru yaho hashobora kuzamwo polisi. Ariko uko bizamuka, imyenda irahinduka, n'ikosi zirahinduka, n'uburyo bareba birahinduka. Biterwa n'amabanga. None se nkawe umugize ukuri, ijuru ryose ryararikurinze rikurinze mwiki? Iyo uvuga ngo umanura ingabo zose zo mu ijuru n'abamikayeli ngo barare bakurinze, ubitse amabanga angana gute? Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Niyegereje musangiza w'amagambo cyangwa se umuyobozi wa gahunda Christophe, by'umwihariko n'inshuti yanjye, umugabo mwiza imbere n'inyuma. Uyu munsi nibwo bwa mbere mbonye yambaye ikoti. Imana imuhe umugisha, afite umuhamagaro mwiza wo kuramya, kandi ibi bintu byose dukora biri hafi guhagarara. Mu ijuru ntituzabwiriza, nta nubwo tuzasenga, tuzaririmba gusa. Ashobore kuba ari uzaba ayoboye kuramya no guhimbaza. Nishimiye mwese mwaje muri iri teraniro, Imana ibahe umugisha. Ndashimira abayobozi b'itorero bahisemo ko naza gusangira namwe ijambo ry'Imana. Abambonye bwa mbere nitwa Desire, ndi mwene so muri Kristo Yesu. Aya masaha aragoye, abarimo umunaniro, abantu babiriwe, noneho hariyo n'izuba, ntabwo byoroshe, ariko ndabizi neza ko turi bubashe gusangira icyo Imana yateguye. Dusome Yohana 12 umurongo umwe wa 26. Yohana 12:26.
Yohana 12:26 haravuga ngo umuntu nankorera nkurikire kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba, umuntu nankorera data azamuha icyubahiro. Amen. Ku butumire bampaye barambwiye ngo nzavuge ibyiza biva mu gukorera Imana cyangwa se inyungu ziva mu gukorera Imana. Nico bifuje ko twaganiraho. Yesu baramubajije ngo umurimo w'Imana ni iki cyangwa se gukorera Imana ni iki? Aravuga ngo gukorera Imana cyangwa se umurimo w'Imana ni ukwizera uw'Imana yatumye ari we Yesu Kristo. Umuntu uri muri iri teraniro utarizera ndamwinginze uyu munsi uba ari wo munsi we wo kwakira umurimo w'Imana muri we, ari wo kwizera Kristo mu buzima bwe. Hanyuma hirya yo kwizera uw'Imana yatumye, umurimo w'Imana ukomereza mu guhinduka no gusa na Yesu. Aha abantu benshi barahakwevye, barabizi ko hababaza, kuko guhinduka ku ngeso nico kintu kimwe nabonye kivuna. Hanyuma kubera ko abantu benshi bazi ko ibyo bintu bibabaza, bisaba kubambanwa na Yesu no kuzukana nawe, abantu benshi bahisemwo ubundi buryo bwaborohera butari ubwo bugoye, kandi babonye n'abapasiteri babibafashamwo, bababwira ati nimuzi Iwacu dufite ikiganza gishushe, turagukoraho inyatsi na karande n'imikoshi n'amadeni n'ibindi byose bite bigenda. Ibyo bintu babakorera sinzi neza ko bishobora gutuma usa na Yesu. Si ibyo nashakaga kuvuga, nashaka mbabwire ko umurimo w'Imana utangirira muri twe. Gukorera Imana ntabwo dukwiye kubimenyera gusa ku ruhimbi cyangwa se mu kuririmba n'indi mirimo ikorerwa mu rusengero. Ukorera Imana ninde? Ni umuntu yahindutse agasa na Yesu. Hanyuma uzi inyungu yabyo, nubwo ntari nagera ku nyungu. Ibyo ukora usa na Yesu cyangwa se uhinduka unezeza Imana bizaguhesha kubihemberwa mu bwami bw'Imana. Bibiliya iravuga ngo hahirwa abantu bapfira mu mwami imirimo izaza ibaherekeje. Hari abantu mu ijuru bazaba ari bakuru cyane, bazaba bafite imirimo myinshi ibaherekeje kuko bakoreye Imana, bakorana nayo. Paulo yaravuze ngo ubwo dukorana nayo, haleluya, babwira akantu gakomeye, hari ugukoreshwa nayo no gukorana nayo. Imana kuko ifite ikibazo c'abakozi bake, ikoresha uwibonye wese, umuntu wese yamukoresha. N'ibikona bya Gaburiyeliya, n'igihuru Imana yakivugiyemwo ivugana na Mose, ariko mu busanzwe muri Bibiliya igikona ni ikizira, isezerano rya kera, ariko Imana yacifashishije. Ariko hari abandi barenze urwego rwo gukorana, rwo gukoreshwa nayo, bahinduka abafatanyabikorwa n'Imana mu mirimo yayo. Bene abo ntaco izakora itamenyesheje intore zayo. Bene abo n'agace atuyemo kugira ngo hagire ikintu kikabaho, ibanza kumenyesha uwo muntu. Haleluya. Hanyuma ndashaka kubasangiza akantu katanejeje. Abantu benshi bamaze kubaho mu buzima buvunitse, baremerewe n'ibyitwa umurimo w'Imana. Mbaho urugero. Muri Amerika abapasiteri 78% bicwa n'indwara zo mu mutwe kubera umunaniro w'ubwonko. Mwumvise ukuntu bibabaje? Hari abantu nyambona mu rusengero bakeneye isabato, bakeneye uburuhukiro, kandi bishwe n'umurimo w'Imana. Bibiliya iravuga ngo kunkorera ntikuruhije, n'umutwaro wanjye nawo nturemere. Reka nkubwira akantu nifuza kugasigarana. Umurimo w'Imana ntuvuna, ahubwo havuna imigereka. Reka nsubiremo. Umurimo w'Imana ntugoye, ntuvuna, havuna imigereka. Ari gihe
umurimo w'Imana uturemerera, tukaba mu rusengero turemerewe, tukagira ngo twavunywe n'umurimo w'Imana, kumbe twavunywe n'ibindi twigerekeyeho. Nta mwanya mfite, nari kubabwira ubwoko bw'imigereka twagiye tugerekaho. Ibintu bya Yesu biroroshe ku kigero umuntu wese yakorera Imana bimworoheye. Ntibisaba ngo ufite, hari igihe nk'umuntu akubwira ngo Mana, cyangwa se arimo gusenga akabwira Imana ngo Mana, ngo umpaye ikizu ngo c'ibyumba 10, ngo ukamane imodoka ca miliyoni 100, nibwo nagukorera neza. Wapi. Imana irabizi ko wayikorera udafite imodoka ya miliyoni 100 bigakunda. Imana irabizi ko wayikorera udafite inzu ya etaje bikemera. Imana irabizi. Niyo mpamvu ibyo yaguhaye igusaba kuba umwizegwa muri byo, hanyuma waba umujera mwiza wo kwizegwa, ikazaguha kuyobora byinshi. Umuntu akajya avuga ngo Mana, ngo urumva ngo sinagukorera, ngo nibyo mfite ntibimpagije. Wapi? Nuko utamenye ngo umurimo w'Imana ni iki. Ntiyagusaba icyo itaguhaye, ahubwo igusaba kuba uwo kwizegwa ku byo yaguhaye. Nta na kimwe Imana yatwimye. Wari uzi ko hari umuntu ukeneye hage yawe gusa, hari umuntu ukeneye kumuhobera, umutima we ukanezerwa. Ariko reka mbabaza, ubu umuntu ari muri agoni mu bitaro, akeneye kumushira iseri ry'imineke. Karame? Umuntu uri mu bitaro urembye, uri muri koma, kugira ngo umugereho bisaba ngo utware ifi yokeje. Akeneye wowe, nta mafaranga yawe ageretseho. Ntabwo kubwiriza umunyabyaha bisaba ikindi kintu. Yesu yarabyoroheje ku buryo hakeneye wowe nuko usobanukirwa umurimo w'Imana, ibindi bigakurikiraho. Reka ibi mbisoze gutya. Nituba bizegwa ku byo yaduhaye, izaduha kuyobora byinshi. Ariko igihe cyose tutarabizegwa kuri bike Imana yaduhaye, ntizanatwizera ngo iduhe byinshi. Impamvu Imana iducisha ahantu hameze gutyo bisa nkaho bitugora gukorera Imana, ntabwo ibitwanga, ibigira ngo idutoze kumenya ngo Imana ninde, ndavuga iyo dukorera, hanyuma wowe urinde, umurimo w'Imana ni iki. Uzabaho utaremerewe kandi utavunitse. Hari umuntu umwe yajyaga aza gutura, kubera gusa ya migereka nababwiye, ngo akagira isoni ko ari abandi bari bubona atatuye, agahita afumbatiza ubusa akaza agashiramo kugira gusa. Noneho rimwe Imana iramuvumbura, imuvugaho ibintu bibi, iramubwira ngo ubwo wampaye ubusa nanjye nzakwitura ubusa. Yari umudamu, aratwita, agiye kubyara asanga nta kintu kiri mu nda, harimo umwuka gusa. Uwo muntu ntabwo Imana yigeze imusaba kuyiha ibyo itamuhaye, ariko ubwibone ubwo ni umugereka. Ubwibone bumubwira ko adahagurutse abandi bamuseka, akajya afumbatiza ubusa. Umurimo w'Imana ntuvuna, havuna imigereka. Hari ibintu byinshi twageretseho, ngo umuntu agusuye ngo ntiwamuha amazi, nose ko ariyo ufite wamuzimaniye amazi, akayasabira umugisha, hanyuma ejo ikazaguha n'ifunguro. Nutabuho kwizegwa ku mazi yaguhaye, ntabwo izaguha ibirenze ibyo. Umurimo w'Imana ntuvuna, havuna imigereka. Hari igihe tugerekaho ubwibone, tukagerekaho inaringe, tukagerekaho umuco, tukagerekaho ibyo bintu bikagenda bituremereye. Niyo mpamvu nababwiye ngo abantu benshi hari ubwo babaho basa nkaho baremerewe n'ibyitwa umurimo w'Imana, kandi atari ko Imana yabishakaga. Ubundi dukwiye gukorera Imana tunezerewe. Ibyo navuze byose nimushaka mu byibagirwe, ariko nanagira mbabwire inyungu ziva mu gukorera Imana, niyo ntego bampaye kuvuga. Ndashaka kuvuga ibintu 4 gusa. Ndashaka kuvuga inyungu 4 ziva mu gukorera Imana. Inyungu ya mbere, iyo umuntu akorera Imana neza, Imana iramurinda. Nari mvuze ngo Imana iramurinda. Hari akagero nkunda gutanga, ntekereza ko abankurikira benshi bakazi. Hari igihe abantu bajya basenga, rimwe na rimwe nkumva ngiye guseka.
umuntu akavuga ngo Mana ngwira ijoro ngiye kuryama umanura ingabo zose zo mu ijuru zirare zindinze. N'irondo rirahagije utageretseho ingabo zo mu ijuru zose. Murabizi niba muzi ukuntu barinda abantu, barinda umuntu bakurikije urwego rw'amabanga abitse n'icyo amariye igihugu n'ubwengazi n'imbaraga afite. Uburinzi bukurikirana bitewe n'uwo muntu uko ameze. Ku kagari daso zirahagije. Iyo bizamutse ku murenge nabwo bishobora kuba ari hafi aho, bariyongera. Iyo bizamutse haruguru yaho hashobora kuzamwo polisi. Ariko uko bizamuka imyenda irahinduka, n'ikosi zirahinduka, n'uburyo bareba birahinduka. Biterwa n'amabanga. None se nkawe umubwiza ukuri, ijuru ryose ryararikurinze rikurinze mwiki? Iyo uvuga ngo umanura ingabo zose zo mu ijuru n'abamikaeli ngo barare bakurinze, ubitse amabanga angana gute? Umariye iki itorero? Umariye iki abapfakazi? Umariye iki imfubyi? Umariye iki ubwami bw'Imana? Nagira nkubwire ko abantu bakorera Imana neza, Imana irabarinda. Bibiliya iravuga ngo yabaciye mu biganza nk'imanzi, ibarinda nk'imboni y'ijisho. Hari umugabo umwe yabanaga n'Imana neza yitwa Elisa, hanyuma ngo akajya abwira umwami aho ibitero by'Abasiriya biri bunyure. Hashize iminsi umwami wa Siriya akoresha inama abayobozi b'ingabo n'ab'ubutasi, avuga ati mutubwire ninde muntu uturimo unekera Abisirayeli afite umujinya bimeze nabi. Umuntu umwe aramubwira ati mwami nturakare, ngewe nzi umugabo utuye muri Isirayeli yitwa Elisa. Buri nama dukoreye mu murere ntabwo ari muri saro, higiyo mu ibanga arayimenya akayibwira umwami. Umwami ahita aravuga ngo buce mwamunzaniye, yohereza aba special force bajya kumuzana. Bazana n'ibifaro n'ibintu baragota. Hanyuma umukozi wo kwa Elisa ngo asohotse hanze abona umusozi wose uriho abakomanda. Nanubwo yiri wava mu nzu, umukozi azaciye igikuba. Uzi ukuntu yamusubije? Yaramubwiye ngo wisakuze, ngo ahita arasenga isengesho ryoroheje. Yaravuze ngo Mana humura amaso y'uyu musore amenye ingabo turi kumwe. Haleluya. Abantu b'Imana bararindwa. Abantu bakorera Imana neza, Imana irabarinda. Ntuzamwigabize, ntuzamugambanire, ntuzamuhagurukire, Imana yaguhagurukira. Ntuzanamuvuge nabi, ntuzanamutunga urutoki. Nubona yagize n'intege nke uzarebe hirya wikomereze, ushaka upfukama umusengere, Imana izabiguhera umugisha. Ariko ntuzahagurukire uwasizwe, umuntu Imana irinda nk'imboni y'ijisho. Amen. Iyo umuntu akorera Imana neza, Imana iramurinda. Ntabwo natanga urugero rwa Eliya nabaje kumufata abasirikare kabicisha umuriro. Ntabwo abantu b'Imana, Imana yagiye ibarinda mu buryo bukomeye. Nagiye mbona Imana irinda. Haleluya. Ikibazo kiragaruka hahandi, bakurinda ubitse ibingana bite cyangwa se ufite umumaro ungana iki mu bwami bw'Imana? Icya kabiri, mwibuke ko twasomye ijambo rivuga ngo umuntu nankorera nkurikire kuko aho ndi n'umukozi wanjye niho azaba, umuntu nankorera data azamuha icyubahiro. Icya kabiri, iyindi nyungu ya kabiri iva mu gukorera Imana, iyo umuntu akorera Imana neza, Imana imwitaho. Reka nkoresha imvugo igezweho, imuha keya.
Imana iyo uyikorera neza ikwitaho. Iyo ukorera Imana neza, Imana imenya iby'ingenzi ukeneye mu bwami bwayo. Mbabwire gute? Imana ntitanga ibyo dukeneye byose. Imenya ibyo dukenye akaba ari byiduha. Iyo ukorera Imana neza, imenya ibyo ukeneye ikabiguha. Iguha keye. Nge ntabwo Imana nyibonera mu bintu bikomeye, ushobora kuyibonera mu mazi. Niba nari inyotewe, hanyuma Imana ikampa amazi avuye kuri yo, bimpa icyizere cyangwa se assurance ko turi kumwe. Reka mbaho urugero. Mu butayu Imana yarinze imyambaro yabo, akanzu bambitse umwana yavutse yarakuraga n'ikanzu igakura. Agakweto bambitse umwana yavutse, ikirenge cyarakura n'agakweto kagakura. Iyo umuntu akurana n'imyenda agakurana n'inkweto, nta keya y'Imana ibirimo. Reka mbaho ubuhamya. Twakoze ubukwe na madamu muri 2017 z'ukwa karindwi. Kuri 18 umuhanuzi azindukira mu rugo. Murebe hano ngiye gusoza. Umuhanuzi azindukira mu rugo. Arangije aratubwira ngo mugiye kwiga ishure kandi rizatinda. Nahise mbabwira ntibamwiteho bamwakire ahita agenda, kuko ndi umusore nari nararushe, nahuye n'utuntu tugoye, nkumva ninkora ubukwe nzahita ndicara nkarambura amaguru nkafatwa neza. Mbega ngo ishuri riratinda. Ngewe na madamu twamaze imyaka 7 twese ntawe n'uhembwa n'igihumbi dukodesheje tubaho. Ntabwo ryatinze tubyara abana 2 bajya kwiga, tukiriho turiga. Mbega ishuri ryari rikomeye. Cyantangaje rero nico gihe bambwiye ko nambaraga neza kuruta ikindi gihe cyose. Hanyuma inshuro twariye nk'inyama muri ico gihe nazibara, nukuri nababeshe nazibara. Ariko twafata ibirayi byacu n'ibishimba Imana yaduhaye tukabisengera, Imana igashamwa amaproteine tutabonye kuko iduha kenyene, kuko irimo kutwigisha. Nagiye kwa muganga barambwira ngo ugabanye inyama nyinshi zitukura ngo kuko wari nyinshi. Ubu bazinkuyeho n'ingusuru za magafi. Inyama zitukura bazinkuyeho, nariye nyinshi. Kumbe ibishimbo byacu n'ibirayi harimo keya y'Imana. Nabanye n'umuntu ahantu nabaye ndi umusore hano Kigali. Yaratunze igipande kimwe c'igitenge, yari umukene kuri ico kigero. Natangajwe nuko abaririmbyi baririmbana muri korale bajyaga baza kumutira ibitenge, bakamubwira ngo duhe ngo bya bitenge byawe ngo birimo amabara atukura. Ikindi gihe hakaza abandi bakavuga ngo duhe bya bitenge byawe byiza birimo amabara y'icyatsi. Twaje kumenya ko igitenge cy'Imana igihindura amabara. Iyo uri muri keya y'Imana, Imana imenya ibyo uzajya n'ibyo uzambara n'utudetaye tw'ubuzima ikatwitaho, kuko abantu bayikorera neza ibaha keya. Umuntu uri mu nshingano z'Imana, umuntu Imana yemeye imwitaho akaba mu nshingano zayo, uwo muntu abaho neza. Haleluya. Imana ntitanga ibyo ukenye, itanga ibyo ukeneye, kuko ibyinshi biba ari ibyo guhazira ryacu. Ariko iyo ukorera Imana neza, imenya detaye z'ubuzima kandi ikaguha ibyo ukeneye. Cya gatatu, inyungu ya gatatu, iyo ukorera Imana neza. Iyo ukorera Imana neza, umenya ibyo ikunda n'ibyo yanga. Uwo muntu
Imana imumenyesha ubushake bwayo, akamenya iby'Imana ikunda n'ibyo yanga, kubera ko ubundi hari ibintu tutazi ko twaremewe. Kimwe mu bintu Imana yaturemeye harimo kuyumvira, harimo gukiranuka. Nasomye Gutegeka kwa 2:28 haravuga ngo iyi migisha yose izabazaho kandi izabageraho nimugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yanyu. Reka nsubiremo. Imana yatubikiye imigisha myinshi, ariko bivuye mu kuyikiranukira, mu kuyumvira, mu kuyikunda, mu kuyikorera. Abantu benshi barashaka imigisha Imana itanga, ariko kuyumvira byarabananiye. No gukiranuka bigenda byanga. Reka mbabwize ukuri, abakiranutsi ni itsinda ritororoka. Mu myaka mike ishize, iyo wabonaga mwene data wumvaga ubonye umuntu wo kwizega, wasigira inzu, wasigira ibintu byose ukigendera, ukumva ubonye umuntu w'Imana. Ariko ubu uzumva umuntu akubwira ngo hagukoresha umurokore, nakoresha utari we. Kubera iki? Abakiranutsi barabuze. Abuzura insengero turabafite, insengero nyinshi ziravuka buri munsi, ariko kubona umukiranutsi wagenda bukira. Kubera iki? Abantu ntabwo bamenye ko mu by'Imana yabaremeye harimo kubaho ubuzima bukiranuka. Ntuzavuga ibintu byinshi, uzagerageze guhuza ubuzima n'ijambo ry'Imana, hanyuma babone imbuto zavuyemo, bazahimbaza Data wo mu ijuru. Mundebere uko tungana uku, buri wese ashoboye kubaho ubuzima bukiranuka bwejejwe. Abantu bajya bisuka hano baje kureba, bakurikiye ko hari umuntu uberera imbuto muri quartier. Ese wagira ngo gukiranuka ni iki? Uzahere ku mukozi wo mu rugo, hanyuma n'umuturanyi, hanyuma na hahandi wirirwa, na hahandi uzabukoreye Imana neza. Ni kimwe mu by'Imana yaturemeye. Yaturemeye kubaho ubuzima bukiranuka. Imana birayitangaza iyo twuzuye urusengero, ariko hirya y'urusengero tutazi ko natwe turi urusengero, tukabaho ubuzima bukiranirwa hanze iriya, hanyuma hano tukaba turabakiranutse cyane. Ubwo buzima burabishe, Imana birayibabaza. Iyo yageze igihe iravuga ngo nujya no gutanga ituro, ukibuka ko hari icyo upfa, ubanza ujye kwikiranura higiriye, hanyuma uze utange ituro ryawe, wige kubaho ubuzima bukiranuka. Simaze imyaka myinshi nkijijwe, ariko iyo maze mu rusengero, cyane cyane iyo maze mu murimo w'Imana, nabonye abantu bakiranirwa. Nari mvuze ngo mu nzu y'Imana nabonye abantu bakiranirwa. Kandi umubwiriza aravuze ngo hari ikintu cyamutangaje mu isi, ngo ni ukubona abakiranutsi bakora imirimo yo gukiranirwa, hanyuma abakiranirwa bagakora imirimo yo gukiranuka. Biratangaje ko hari abantu bagira ubuntu bwinshi hanze y'urusengero, abari mu rusengero tukababuraho kugira ubuntu. Ibyo bintu ntabwo bikwigwa mu mutwe. Dukwiye kwiga kubaho ubuzima busa imbere n'inyuma. Ubwo tubaho mu rugo akaba ari bwo tubaho no mu rusengero. Icya kane, iyo ukorera Imana neza, ubaho ubuzima buri mu ibyiringiro, ubaho ubuzima bufite ibyiringiro. Iyo tuvuze ibyiringiro, ntabwo nzi niba nabona igisobanuro kiri ukuri, ariko abantu benshi babayeho ubuzima bwo kutagira ibyiringiro. Ndabizi neza. Mujye kuri Google murebe imibare y'abantu biyahura mu Rwanda ku munsi. Iyo umuntu yatakaje ibyiringiro, kwiyahura biramworohera. Iyo urebye abantu babana n'agahinda gakabije, ufate nka ripoti y'ibitaro by'Indera gusa, ureba abantu bajya kwivuza mu kwezi uko bangana, nibwo uzamenya ko abantu benshi batakaje ibyiringiro byo kubaho muri ubu buzima. Kandi iyo umuntu yatakaje ibyiringiro byo kubaho muri ubu buzima, sinzi niba yizera ko azabona n'ubugingo buhoraho. Niki cyatumye abantu batakaza ibyiringiro? Yenda kwije imyaka 30 atarabona umugabo, agahita atakaza ibyiringiro.
yashoye imari arahomba, ahita atakaza ibyiringiro. Hari ibintu yagerageje gukora azi ko bizamuhira, hanyuma ntibyagenda uko yabishakaga, atakaza ibyiringiro. Abantu benshi b'Imana batakaje ibyiringiro. Hari ibyiringiro bikuru duhuriyeho nk'itorero, aho umuririmbyi yaririmbye ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite n'umugabane mu ijuru. Haleluya. Iyo umuntu afite ibyiringiro aba afite umugabane uri hejuru y'indi migabane. Imana iduha garanti, turi mu isi tuzajya, tuzambara, tuzabyara, tuzatera imbere. Ibyo Imana irabidukorera ku bw'ubuntu bwayo, ariko dufite ibyiringiro biri hejuru y'ibindi byiringiro, kuzabona umugabane mu ijuru. Ibyo rero ntabwo tubitangira twageze mu ijuru, tukiri n'inaha tugendana ibyo byiringiro. Hari abantu benshi babitakaje kubera inshuro yakoze amakosa, inshuro yakiraniwe, inshuro yagerageje akongera agatsindwa, ahita atakaza ibyiringiro by'ubugingo, akaba mu rusengero ariko atizeye neza ko azajya mu ijuru. Kubera iki? Yatakaje ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Haleluya. Tukiri mu isi tuzahabwa umugabane, kandi usibye umugabane duhabwa turi inaha, no mu bwami bw'Imana tubikiwe umugabane urutindi. Dukwiye kubaho tutaratakaje ibyiringiro. Reka nsubiremo impamvu abantu benshi batakaje ibyiringiro. Ni inshuro bakiraniwe, agahita yumva ariyanze, akumva n'Imana ntiyamukunda, ntiyamwemera, ntiyanamwakira. Imana nimeze nk'abantu. Hari ibintu bitatu nzi neza ko tutarasobanukirwa. Icya mbere ni urukundo rw'Imana, icya kabiri ni imbabazi zayo, icya gatatu ni ubuntu Imana igira. Ni ukuri Imana yakwemera ukongera kubaho ufite ibyiringiro by'ubugingo. Hanyuma Imana birayitangaza iyo ibintu bike wabuze mu buzima cyangwa se ibyo utarageraho bigutesheje ibyiringiro by'iteka ryose. Imana yibaza niba warigeze usobanukirwa icyo bivuze ubugingo buhoraho. Ubwo mperuka hano narababwiye ngo ngewe ibintu byose Imana yansezeranije bizansanga mu nzira ngenda, simfite impamvu yo guhagarara, kuko icyo Imana yakoze mu buzima bwanjye imbabarira ibyaha kirahagije. Nubwo itagerekaho ikindi kintu numva nyuzwe. Ndi umunyabyaha yababariwe, kandi mfite ibyiringiro by'ubugingo buhoraho, nta kindi kigeretseho. Ibindi azampa ni inyongera, ni impamba yo mu nzira. Ntabwo nzabipfa nawe, Umwami arankunda. Kandi ibyo mbabwiye ni ukuri k'ubuzima bwanjye. Nge nta kintu kinkerereza, nta n'ikintu njya ndabona mu isi cyiza cyandangaza, cyambuza kugiyonja. Ibyo hari ahandi hantu heza nabonye ndugu, hari ahandi hantu heza nabonye, hari ibindi bintu byiza nzi. Iyo umuntu afite ibyiringiro by'iyajya, ntakererezwa n'ibibonetse byose. Wapi nubwo dusiga akabara k'umweru, tukambara neza, tukanajya neza, hari ahandi heza hatari inaha. Hari ibindi byiza Imana bikiye abayikunda. Ba mukristo bari ku misozi y'igikundiro ngo babirebesheje amadarubindi, ngo hanyuma ngo baragwara, bagwaye urukumbuzi, ngo baratuma baravuga ngo nimutubonere umukunzi wacu mubwire ngo urukundo rurabishe. Baragwaye bagwara urukumbuzi kubera kurangazwa n'ibi tureba by'inaha, ibi navuze by'inaha. Abantu batangiye kwibagirwa iyo bajya, batangiye kwibagirwa Imana bakorera, bibagirwa n'ibyo yiringiza abo yahamagaye, kubera gusa koko babuze. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, dufite umugabane mu ijuru. Abamarayika ngo barabirunguruka, nta nubwo bemerewe kuhagera, hanyuma ngo bakifuza
bakavuga ngo natwe watugira abantu ngo tukamanuka kubikorera, ariko ntibafite ayo mahirwe. Ngewe ndi hano ndi kubikorera kubera ko ushonje. Simvuze inzara y'umubiri, mu kugira ibyiringiro. Hari ukuntu wicara ugereranya. Muri Kongo umukecuru witwa Mariyamu, ngo hari umukongomani yagize amahirwe yo kujya muri Amerika, hanyuma ngo ageze yabona Amerika ukuntu ari nziza, avuga nabi. Aravuga ngo hajya ngo iri si rya juru batubwiye, sinshobora kuba nageze mu ijuru nkaba ntabizi. Umukecuru yari arabimenya. Noneho umugabo agarutse muri Kongo aramuhamagara, avuga ati mumpamagara wa mupasitori. Araza aravuga ngo wihane, warahemutse, wagereranyije ibitagereranye. Ibyo wabonye muri Amerika sinagakungugu k'ibyo tuzaragwa. Hari ibintu Imana yateguriye abayikunda. Hari ibintu Imana yateguriye abayikunda. Haleluya. Sinzi ko nabikubwira ngo ubyumve, ndabizi neza ko kuri ubu udafite amatwi yo kubyumva, ariko reka mpfe kubivuga. Ibi byose tureba inaha byiza, ndi mu bantu bakunda indabyo, abakoze design hano mwarakoze, muntiza amashi tuyabaye. Nukuri abantu bakoze utuntu twiza, Imana ibaho umugisha. Indabyo ndazikunda cyane. Hanyuma indabyo n'ibibaya n'amazi n'imisozi na bya bintu byose byiza mwabonye, yabiremesheje ijambo. Yaravuze ngo nihabeho, bita bibaho. Agiye kugenda yaravuze ngo sinzongera kurya, sinzongera kunywa, ngiye gutegurira umugeni. Niba ibyo yaremesheje ijambo ari byiza nk'ibyo tureba, ibyo akoresheje amaboko imyaka 2000 bisa bite? Ni iby'ijisho ritigeze kubona, ni iby'ugutwi kutigeze kumva, ni iby'Imana yateguriye abayikunda. Umunsi wabisobanukiwe uzabaho ubuzima buhindutse. Hanyuma aho nsoreje naha, tukiri no mu isi tuzahabwa imigabane, tuzahabwa umugabane. Ezekiya kuko yakoreye Imana neza neza, igihe yari agiye gupfa bitunguranye, Imana yamwongeye imyaka 15 yo kurama, kuko yabagaho ubuzima bwo gukorera Imana. Amen. Hari umugabo umwe nkunda yitwa Mandela wo muri Afurika y'Epfo, yafunzwe imyaka 27 yarababaye, ariko yashoboye kurama imyaka 94. Nagize ikibazo igihe kirekire nibaza niki cyateye Mandela kurama kandi yarababaye, yarafunzwe nabi. Muzi cyamuteye kurama ni ikintu kimwe gusa. Yari afite iyerekwa ryo kuzabona abanyafurika y'Epfo babohowe, bakava mu bucakara, bakabaho ubuzima bwiza. Imana imuha kurama kugira ngo atazapfa atabonye iyerekwa yari afite. Niba ufite umugambi wo gukorera Imana, niba ufite umugambi w'icyo uzakora mu bwami bw'Imana, ntuzapfa bitunguranye, ntibazakuroga ngo bigufate, nta rupfu rutunguranye, nta byago, imigisha izaza kuko Imana ifite ikikurindiye. Niba ufite umutima wagutse ukwigwamwo abandi, niba kubaho kwawe bizamamaza ubwami bw'Imana, uhumure, ntugire ubwoba bw'ubuzima. Imana izaguha keya, izakwitaho, izamenya ubuzima bwawe bwa buri munsi. Ariko niba ubayeho ubuzima bwo kwikunda, ntacu ukora kugira ngo sosiyete ihinduke, ntacu ukora kugira ngo aho uri habe impinduka nziza, gukira bikaba ari ugukira ku bwawe gusa, nta wundi muntu azabyungukiramwo, nagira ngo nkubwire ko ntacu Imana izakurindira. Dorokasi ntiyazuwe n'amarira y'abapfakazi, yazuwe n'imirimo myiza yakoze. Koroneliyo Imana yaravuze ngo gusenga bigeretseho kugira ubuntu byazamukiye kubugwibutsa imbere y'Imana. Hari abantu Imana irinda nk'imboni y'ijisho, itapfa gutakaza, kuko bafite icyo bamaze mu bwami bwayo. Hano mu gihugu dufite abantu leta y'u Rwanda yatanzeho umutungo kugira ngo bajye kwiga ibintu bizagirira umumaro abanyarwanda benshi. Bariga, leta irabishurira kugira ngo twese bizatugirire umumaro nka sosiyete. Uwo muntu yagwaye umutwe
bashobora kumuha jet prive ikajya kumuvuna, bashobora kumuha indege y'umwihariko ako kanya kuko afite umumaro. Ariko umuntu nka Desire n'abandi nka Desire nk'icumi nubwo bagwara bazivuza hano hirya n'ivyanga nyene bakomeze, ariko hari abandi bantu barinda cyane bitewe nuko afitiye umumaro igihugu. Hari abantu ijuru ryitaho by'umwihariko, hari abantu ijuru ryitaho by'umwihariko kuko kumutakaza baba baramutakajeho ibintu byinshi. Reka mbyoroshe mbivuge mu magambo ane yoroheje. Nubwo mufite ibyifuzo byose musengera, Imana nayo igira ibyifuzo bine. Icyambere, icyifuzo cyambere cy'Imana ni isengesho rya data wa twese, riravuga ngo data wa twese. Irya kabiri, izina ryawe. Irya gatatu, icya kane. Ibyo ni byo byifuzo bine by'Imana. Icyifuzo cya mbere cyatuma Imana iturinda nuko tumenya ko Imana ari data. Iyo imaze kukubyara yifuza kubaho ubuzima buyubaha. Wamara kubaho ubuzima buyubaha, ubwami bw'Imana bukaza muri buri gace kose ubamo, hanyuma ubushake bw'Imana bukaza aho utuye. Ni ukuri niba ubaho ubwo buzima, Imana izakumenyera ibiryo, izakurinda Satani, izakumenyera buri kimwe cyose kuko ufite icyo umaze mu bwami bw'Imana. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu, amen. Utuvubira imvura iyo umugisha wawe hahoze hagurujojo, duha umuvumbi wawe. Wamutuvubira imvura uko wasezeranye, twumva twumye mu mitima. Haleluya. Uduhembuza imvura, utuvubira imvura iyo umugisha wawe hahoze hagurujojo, dumuvumbi wawe. Wamutuvubira imvura iducunshumukeho, tuje guhabwa umugisha, tuje guhabwa umugisha. Wadusezeranyije, wadusezeranyije, utuvubire, utuvubire imvura iyo umugisha wawe hahoze hagurujojo, wamutuvubira imvura, icyami kagwa vuba, icyami kagwa vuba. Ubu tukiri ku mavi, tukiri kuma, tukigutakambira, tukigutakambira, tuvubire, haleluya. Mugisha, mugisha wawe hahoze hagurujojo,
kadukomera Imana amashyi menshi.